urabona Miss Iradukunda Elsa bategetse ko ahita arekurwa none ahangaha kurekurwa kwa Miss Iradukunda Elsa mwabyakiriye mute? Twabyakiriye neza ndetse cyiza ni cyiza. Reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko nta kibazo na kimwe ufite. Ni Albert niyo nsaba ndi ku ngoro y'ubutabera, ni ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, ni hano mu Kagarama. Reka nkwibutse ko nta kindi cyahanzanye, ejo n'ubundi twari twuje gukurikira urubanza rwa Elsa Miss Iradukunda yabaye Miss mwaka wa 2017, aho yatawe muri yombi nyuma yuko uwateguraga n'ubundi rushanwa rya Miss Rwanda atawe muri yombi. Ni Ishimwe Diodoni yatawe muri yombi akurikiranyweho icyaha bitandukanye yagiye akorera abakobwa bigiye bitabira Miss Rwanda mu bihe bitandukanye n'ubundi, kuko hari harimo ngo kuko icyaha kurikiranyweho kirimo ko yabasambanyaga cyangwa se yabakoreraga yahakoraga imibonano mpuzabitsina yitwaje ko azabagira aba Miss, kuko ibyo byaha babimuregamo. Nyuma yaho rero gushaka ubuhamya ntago byaje kugenda neza, ubwo Iradukunda Elsa abivuga ko yaba yarabangamiye gutanga ubuhamya, nawe agatanga ubuhamya bw'ibinyoma ubwo bashakaga amakuru ku ba Miss n'undi bagiye bitabira ishanwa rya Miss Rwanda kugira babe bamenya nimba ibyo ngibyo bariga Ishimwe Diodoni byaba ari byo. Twageze ahangaha rero n'undi nk'ibisanzwe, urubanza rwabereye mu muhezo ariko bisabwe na Iradukunda Elsa ndetse n'umwunganira mu mategeko, biza kurangira urubanza rubereye mu muhezo. No munsi rero ku isaha ya 10 n'undi nkuko byari byitezwe, haritezwe gusoma imyanzuro y'urubanza rwa Iradukunda Elsa. N'undi nk'ibisanzwe itangazamakuru ryari ryabukereye isaha ya 10, abenshi muri bo bari bahageze. Iradukunda Elsa rero yaje mu myambaro myiza cyane, yari yambaye neza, yari yambaye agapira ndetse n'ipantaro nziza zigezweho abakobwa musanzwe mwambara ubu ngubu murabireba ku mashusho yacu. Yaje mu modoka ya RIB nk'ibisanzwe n'ubundi itwara abagenzwaho ibyaha. Akimara kugera ahangaha n'ubundi yamanutse yerekeza ku rukiko. Amaze kwerekeza ku rukiko gusa ntago bahise bamwinjiza muri sale yabagamo urubanza, yabanje kujya hirya gato, ariko nyuma yaho yaje kugaruka amasaha yuzuye neza. Amaze kugaruka rero hatangira gusomwa urubanza rwe, batangira bavuga ibyaha n'ubundi yarakurikiranyweho ni bitatu nkuko nabikubwiye. Batangira bavuga ko n'ubundi Iradukunda Elsa yasabye kuburana cyangwa se kuba yakurikiranwa ari hanze kugira ngo ajye gukomeza imirimo n'ubundi yakoraga n'ibyo yakoraga muri rusange, na metere niko yari yabisabye. Urukiko rwo rwari rwaregeye ko yafungwa iminsi 30 y'agateganyo. Mu kwiregura rero biregura ko bagomba kuba yaburana ari hanze, batanga impamvu zabo, n'urukiko rutanga impamvu zabo. Gusa icyo nakubwira izi saha none ahangaha aka kanya, inkuru nziza nuko Iradukunda Elsa yamaze kuba afungurwa. Ni iby'agateganyo ariko kuko azakurikiranwa ari hanze cyangwa se n'undi azajya yitaba ubutabera mu bihe bitandukanye, cyangwa se uko bazajya bamukenera. Ntago hanaguha icyaha burundu, gusa urukiko cyangwa se uwunganira Iradukunda Elsa yasabye ko bino byahagarikwa burundu, ariko urukiko ntago rwari rwemeza niba bigomba guhagarara burundu. Tuzakomeza tubikurikirana uko gahunda zizagenda, niba muhagarika cyangwa se niba dahagarika nabyo tuzabimenya. Nuko nko gahunda zimeze. Reka nkwibutse ko kugira ngo Iradukunda Elsa atabwe muri yombi byaturutse kuri dosiye ya Ishimwe Diodoni.
watawe muri yombi ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane akurikiranyweho ibyaha bitandukanye yagiye akorera abakobwa bagiye bitabira Miss Rwanda mu bihe bitandukanye ngira ngo mwagiye mukurikira urubanza rwe uko rwagiye rugenda abamureze ibyaha nawe bigera kuri bitatu kuko nubundi Iradukunda Elsa nawe yaregwaga ibyaha bitatu gusa haje kuvugwa mu rukiko ko Maître wunganira Diodoni Ishimwe cyangwa se muze nka Preskid niwe waje kwegera uwo bita Iradukunda Elsa kugira ngo amugire inama yo gukora iretre cyangwa se urupapuro rw'uko yashinjura Ishimwe Diodoni yaje kurukora rero ndetse ashaka n'abakobwa ngo baba abahamya b'ibyo bintu nundi bagiye bitabira Miss Rwanda mu bihe bitandukanye ubwo yabwiye barimo Megan harimo Muheto wari wabaye Miss harimo na undi ntago ndi kumwibuka neza ariko nabo ngabo barimo ndaza kurikirana nza kuba mbyibuka fresh sana nari mu rukiko gugiye kuba kuko utabyibuka ariko nibyo nyine nibyo nkuru bangira ngo nyekore fresh ndaza kumugushakira nawe nuko nko gusa byaje kugenda baza gushaka no bita Nasra Witonze kugira ngo asinye kuri urwo rupapuro ni noteri wikorera yaje kuba abisikora rero mu kubikora rero babataye muri yombi bombi babashinja inyandiko mpimbano Elsa bamushinja cyo gutanga amakuru y'ibinyoma cyangwa se ubuhamya bw'ibinyoma bamushinja ndetse no kugira gushaka kubuza cyangwa kubangamira iperereza ryakorerwaga ku bana b'abakobwa nyine bitabe Miss Rwanda babwira ko bagomba gutanga amakuru atariyo cyangwa se amakuru apfuye nkuko rero nabikubwiye bakinjira aho ngaho abashinjacyaha babasomye imyanzuro y'urubanza cyangwa se y'ibyo Elsa yaregwagamwo banzura ko mu basanze bitabangamye kagomba gukurikiranwa ari hanze ya gereza iminsi 30 urukiko rwari rwareze agomba kuba akurikiranwaho ikaba yahanaguweho izi sano no munota Iradukunda Elsa agiye kuba ari iwabo aratashye asubiye mu buzima busanzwe gusa reka nkwibutse ko azajya akomeza n'ubundi yitaba urukiko nuko nkuko gahunda zimeze ndakomeza nkurikiranire hafi uko gahunda zizajya zigomeza zigenda ngenza kubwira uko bizaba byifashe Eka mwibutse ko bamwe mwatangaga commentaire zitandukanye bitewe n'amarangamutima yanyu uriya mukobwa narekurwe nagira ate ariko nkuko nabikubwiye nta mwana imbere y'amategeko upfa kuba wujuje imyaka yo kuba wakurikiranwaho icyaha ku giti cyawe iyo basanze hari icyo babangamiye amategeko cyangwa se hari icyaha wakoze amategeko yagiriza uko byagenda kose urabibazwa ku kibi nikiza nuko gahunda ziba zimeze waba uko byagenda kose ntago bakurikiza amarangamutima yacu ngo bavuge ngo kuba uriya muntu akundwa n'abantu kuba uriya muntu hari icyo yakoraga nibyo biba byumvikana ariko kuba akoze icyaha nyine hari icyo babangamiye ku gihugu uko byagenda kose abashyiraho amategeko uko babona nyine hari ibibangamye iyo wabyirengagije rero bagombe bakugirire nabi cyangwa se ntago ari nabi nako amategeko agombe agukurikirane ntavuga nabi ukabyumva ko ari wowe wagirira nabi ntawe uba urwana n'amategeko ubuhangana n'amategeko nta mundi muntu uba ururwana nawe Iradukunda Elsa rero bagiye kuba abakurikiranwa ari hanze azajya yitaba rimwe na rimwe uko bazajya bamukenera nyine niko azajya yitaba reka nkwibutse ko Ishimwe Diodoni we yamaze kuba atabwa muri yombi iminsi 30 ntago turamenya nimba yarajuriye cyangwa atarajurira ariko iminsi 30 yamaze kuba ayikatirwa nyuma yaho ntago turamenya ikizakurikiraho ariko iminsi 30 yo bamaze kuba bayimukatira Iradukunda Elsa rero reka turebe uko gahunda zizaba zimeze reka turebe uko agiye kwitwara hanze ya gereza cyangwa se hanze ya kasho uko byagenda kose n'ubundi ni imyitwarire myiza nibyo twiteze byabindi byo kurwanira ishyaka Diodoni twavugaga buriya ntago azongera kubikora kuko yarabonye ko byari bigiye kumukoraho yes ngira ngo nkuko mubibona nyine nababwiye urabona Miss Iradukunda Elsa bategetse ko ahita arekurwa none ahangaha urukiko rukibisaba ariko nuko bimeze gutyo nyine agiye kuba agenda n'ubundi mu modoka yari arinjiye ugira ngo uri kumubona ariko nyine nturebe ko agiye mu modoka ari bugire ngo ntago bamurekuye agiye mu modoka ari ariko urukiko rwategetse ko Iradukunda Elsa ahita arekurwa none anga rukibitegeka uko byagenda kose nyine nubwo mutwaye mu modoka araza kuba arekurwa ageze aho yafungirwaga wenda ni uko nguko gahunda zimeze reka ngushimire by'umwihariko wowe warebeye ino nkuru aha hafi ahangaha reka ngushimire wowe wadukurikiranye iyi nkuru reka ngushimire wowe wasengeye Elsa mu buryo bwari bwo bwose reka ngushimire wowe wasabiye Elsa gufungurwa reka nshimire Maître wa Elsa uko byagenda kose nawe hari akazi yakoze Maître muraho neza murakomeye yego turashimira Imana
kurekurwa kwa Miss Iradukunda Elsa mwabyakiriye mute? twabyakiriye neza ndetse cyiza ni cyiza. Mwari mubyiteze mwebwe? Ihangane tuzavugana ubutaha. Okay. Ibyiza se si byiza? Ni byiza tuzavugana ubutaha. Yego.